Ngo iki? We ongera ugende ndebe. Oya, tera intambwe imwe yonyine ndebe. Sha, oya oya we! Ayo we! Kizuba zoreka nkubaze, sibyo? Reba. Iri ni ivide nibyo. Ariko wajya ugira wajya umenya uko ibintu bimeze. Wowe ngwino umutekano mukenyere mu ipantaro yanjye uze tuwurangize ibindi. Ariko se wanyishyuye uwo mutekano tugakemura ikibazo cyawo nyuma? Ntabwo byagenda neza. Njyewe nutampa amafaranga yanjye nta umva kandi ngwino ngwino ngwino. Wakundi nari naravuze ngo nzakubita umuntu nyuma y'uku kwezi. Iyi bayita inye. Ntabwo bayita injonogo. Ntabwo bayita injonogo. Iki kigabo cy'igitindi kitazi no gutunga inka hanze. Gatindikirwa mu mutima w'inzu cyo. Fata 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 nkakwereka. Fata ariko. Fata nkwereka. Atanda mwa. Atanda mwa. Jewe nakubwiye ngo atashye ahubwo. Amafaranga maze gushyira aha ngaha ni njye uyazi. Ariko rero hari ikintu kimwe nshaka kubasaba. Mujye mubana neza nk'abantu b'abagabo. Mureke ibintu by'ibitutsi. Nta soni. Tubane nk'abantu b'abagabo. Hariya nta muntu ubana neza. Okay. Hitamo. Hitamo imaripfa, hitamo. Shishu. Shishu kinuza. Uku kwezi ntabwo wanyishyuye mpa amafaranga yanjye gasa mpareza amafaranga. Uranabinyibukije. Ndagira ngo nkubwire ngo iriya mari wampaye ni injyamani. Ntureba? Iki cyaraje kirabyina cyane. Uri igicucu. Umugore wawe sinabonye ateye neza. Ukubita ahantu hatagaragaza umubyimbi n'ipfu, ugakubita aha ngaha, ugakubita aha, ugakubita aha ngaha. Ariko kizubazu impama y'Imana urabona nubwo abandi basiba njye nakwica amasaha y'akabari ariko amazi yababa we. Ngo iki? We ongera ugende ndebe. Oya, tera intambwe imwe yonyine ndebe. Sha, oya oya we! Ayo we! Akiriye ama yaba. Iyo pasura bayita ngo iki? Ntabwo mbizi ukuntu yitwa. Baravuga ngo sohoka mukene injira mwenye kashi. Akira rero. Ariko umva noneho. Iyi jipo none iragaragaza ariko none mbega ibiguru byo bita simama wararaye we. Kizubazo. Ndakumva. None umva. Umugore anesheje umutwe ndavuga ngo nta handi hantu navuza kwivuza usibye kwa Kizubazo. Ngwiki? Njye nabavura abagabo si umugore yatesheje umutwe. Umva. Narakurebye mbona uragifite. Ukubise amaso mbona urakifite. Nakutega amaso nkabona urakinyonga. Kizubazo. Yo, ndakumva. Basi ngwino tujye mu cyumba cy'impe. N'ubundi ariko Imana ikunda abagabo tugenda ariko. Nta kibazo ntibibakunda ntacyo bitwaye. Ndavuze ngo shyiraho. Nyishyura amafaranga yanjye ibindi urabivuga nyuma. Akakizuba ubu simaze kumukiriya koko. Uranyishyura ntunyishyura. Ibintu ni bibiri. Urayama cyangwa ntayo. Namfashije kwishyuza uyu mugabo. Ndayaguhanira. Namubwiye atama amafaranga yanjye. Wewe wakora amata kwishyura se? Ntabwo byavamo. Wampaye amafaranga yanjye. Kizuba zoreka nkubaze, sibyo? Reba. Iri ni ivide nibyo. Ariko wajya ugira wajya umenya uko ibintu bimeze. Wowe ngwino umutekano mukenyere mu ipantaro yanjye uze tuwurangize ibindi. Ariko se wanyishyuye uwo mutekano tugakemura ikibazo cyawo nyuma? Ntabwo byagenda neza. Njyewe nutampa amafaranga yanjye nta umva kandi ngwino ngwino ngwino. Aho ngaho senye. Iyo mbwa ninde? Urabona iki kigabo cy'amafuti niko wamutindiwe. Mbere wanda tanga amafaranga nsenye ingo zanjye shyiramo igira nkwereke. Igerayo nkwereke. Ubundi nari naravuze ngo nzakubita umuntu nyuma y'uku kwezi. Iyi bayita inye. Ntabwo bayita injonogo. Ntabwo bayita injonogo. Iki kigabo cy'igitindi kitazi no gutunga inka hanze. Gatindikirwa mu mutima. Fata nkakwereka. Fata ariko. Fata nkwereka. Iyo atamfata ngo urebe. Ariko reka mbabaze. Umva. Buretse gato mbanze mbabaze. Kamaze kubaza ahubwo ari njyewe. Urabona njyewe n'uyu mutindi twasangira ku isahani imwe no ku mbehe imwe. Nakubwiye ngo uragatinya. Ninde sahani ushatse kuvuga? None se ntacyo uzi. Uwo mafaranga yanjye yose namaze. Umva mbabwize ukuri rero. Njyewe ndambiwe induru yanyu. Kandi murabizi ikigenderewe kuri njye ni amafaranga. Twumvikane niba ari amafaranga musigarane. Aho nushaka kugenda aho waceba hose. Aho waceba hose. Ibi ngibi wari ugikora. Ikigabo kitazi no gukubita umugore wacyo. Ikigabo kitazi gufata ijambo mu rugo. Iki kumara niko umva atandamwa jewe nakubwiye ngo atasi ahubwo amafaranga maze gushyira ahangaha ni njye uyazi. Ariko rero hari ikintu kimwe nshaka kubasaba. Mujye mubana neza nk'abantu b'abagabo. Mureke ibintu by'ibitutsi. Nta soni. Tubane nk'abantu b'abagabo. Hariya nta muntu ubana neza. Okay. Hitamo maripfa, hitamo. Shishu. Shishu kinuzi. Wajya ukajya kugira ibyo ukemura ariya mu gikari, iki gice ukakindakira kuko iyo nda yawe sha. Urajyaho najya we nize. Umva mbabwire we yamwikwivuna, njyewe reka mbaye ikibuga. Ndaje sifuri iyo match. Sibyo niyo mpamvu ngukunda. Ndaje nyisifuri. Yes. Aragiye rero none. Niko ubona ari njyewe wo guhangana nawe ku mafaranga koko. Ariko mva nkubwire sibyo tujye tuba abantu b'abagabo. Urabyemeye ko ndi umukire? Nyine ukuba uri umukire nanjye ariko ushatse nakira shaka. Ntacyo. Ushobora no gukirana n'imbavu. Indirimbo yitwa Sina Amakosa urayizi? Hanza nkubonye nari ngukeneye. Ishyura. Aya mafaranga. Uku kwezi ntabwo wanyishyuye mpa amafaranga yanjye gasa mpareza amafaranga. Uranabinyibukije. Ndagira ngo nkubwire ngo iriya mari wampaye ni injyamani. Injyamani ni uzi nyungabo. Mu buriri ni uwa mbere. Ngo Gasa. Mu buriri ni uwa Gasa. Wandongora umwana ufite imyaka itaragera na 17. Wabimenye ute? Wabimenye ute Gasa? No ubu noneho amafaranga wambaga buri kwezi. Urumva nutakubaka bishenda ko. Gasa urayama ntabwo yama. Nyine. Oya nta nyine urayama ntabwo yama. Siraha. Nyine amafaranga ariko mvuga gake batagira wandongora uyu mwana amafaranga nari umva se. Buri urabona rero hari ikamembe harimo n'akandi kabari kaza cyane uciye ku isoko. Nyine ibyo ndashaka kumugira manager wako. Urumva amafaranga urampangara. Ndaguha 15 narubwo 30 ariko 15 nuko azi kakazi. 15 oya 15 ni hene nakuragije cyangwa nakuhaye umwana ngo agukore. Wamuhaye umwana ariko nawe urabyumva hari akazi atazi gukora. Ibihumbi 50. 40. Ntayo naguha. Ariko uza amafaranga icyo nashakira. Ubwo uzi yuko nakubise umugore ejo bundi bashaka kumuvuga. Wabaye umugabo. Akira. Nabaye umugabo. Uheruka gusa polisi kurimo kumpiga bukware. Urashaka. Are we. Uvuga gake batakumva. Niko wamukubise. No ubu ngubu ntureba. Iki cyaraje kirabyina cyane. Uri igicucu. Umugore wawe sinabonye ateye neza. Ukubita ahantu hatagaragaza umubyimbi n'ipfu ugakubita ahangaha ugakubita ahangaha ubundi ukubise ahagaragara. Polisi gupangira amapange ikagupangira n'abahandagari hariya bakagufungurira ntuze ukayi. Tugenda tubyumvikana basubira. Umva amafaranga ndi kuguhe. Ntari ariko yo gukubita umugore we uzirwariza ari gukubita ahantu hatagaragaza. Ariko banzu yampe nayo. Rwose banzu yampe. Yaguha ndayaguha ariko rero. Oui exact. Komera exact. Narindi mu kibazo cy'umuturage ngo bari bibye igikapu hano kuri gare. Ariko raporo nari ndimo kwikora rwose nzayikoreza ejo muyobozi. Ubushize se sinari nanarwaye ntiyaraje mutubazo ariyo mpamvu nyine nari kuripotinga vuba. Ngo ibiki n'ibiki. Ariko mbiri mu bibazo ndi kubikemura nta kibazo. Muyobo. Haje abantu. Muyobo mwiriwe. Hanyuma ngo bimeze bite ko munzindukiye kubera? Muyobo harimo ikibazo mfite nari nkuzaniye. Ikibazo? Muzaniye ibibazo nk'ibisanzwe. Uyu munsi se n'umunsi wo kwakira ibibazo? Oya, nuko nari ngusanze mu rugo nyine nagira ngo undengere nukuri. Ndagira ngo undengere. Ariko se madame, ni gute nzajya nicara nk'umuntu w'umuyobozi nanjye nkabura umwanya wo kurya umushahara wanjye? Ndi mu biro mwajemo ni ibibazo, ndi mu rugo mwateyemo ni ibibazo, ndafata agasururu mukaba mungezeho ni ibibazo. Ntabwo mushobora kwicara ngo mufashe umuyobozi nawe yicara aruhuke, byibuze nk'umunsi umwe nawe yicara atuze yumve ko abaturage batekanye. Ufite ikihe kibazo? Mfite ikibazo gikomeye cyane. Umugabo wanjye arankorera ihohoterwa rishingiye ku gitsina, umugabo wanjye arankorera ihohoterwa rishingiye ku mutungo, umugabo wanjye arankorera ihohoterwa rishingiye ku mubiri. Reba ukuntu yangize. Si ubundi wabivuze wowe byose yaguteye ipasi cyangwa nyine hari ikintu yafashe arakinjomba gutya. Yitwa n'umugabo wawe? Yitwa Karekezi. Karekezi tu. Buri munsi Karekezi si kakagabo kamwe kirirwa mu nzoga hano ku muhanda. Se wo kuca kure ntabwo ejo naje kumukuregera ko yanangira akankubita. Akose madame. Uwo mugabo Karekezi utumva ntabwo tumaze kumukonvoka kabiri atitaba. Yego. Akose karakagabo kabaye gate. Nyine ariko wenda ikibazo mwapfuye iki byagenze bite? Nyine. Ikibazo nyamukuru gikomeye cyane. Ntabwo nshobora gusinzira. Araza ita isaha iyo ari yose atahiye niyo yaba ari saa 8. Saa 8 z'ijoro araza agahita ambwira ngo hita ubyuka, ngahita mbyuka ko banze. Ariko nawe ufite amagambo menshi ushobora kuba udashobotse wa mugore we. Nakubaza ngo ikibazo nyamukuru ngo sanga ndyamye ngo byuka. Ni gute umugabo atahise ntukingure ngo ubyuke? Nyine nari mbihereye mu mizi yabyo kugira ngo mbikubwire. Ku ntego ikibazo ngo ni ikihe? Ikibazo gikomeye ni umukobwa wanjye yajyanye ufite imyaka 16 amujyana muri kariya kabari kari hepfo. Reka nakubwire madamu, icyo cyo ndahitana no gufunga nawe ubwawe. Ceceka nawe ndagufunga. Njyewe reka nkubwire rero wa mugore we, ibibazo by'abantu b'abagabo binanga simbizi. Njyewe buryo naje ahangana n'injo nzi ko nje kuyobora abaturage basobanutse kumbi ni amayoga, ni ukurwana, ni ukwirirwa baterana amada. Uwo mwana afite imyaka ingahe? Afite imyaka 16. None se wagicucuwe umwana agiye gutwita mureba hehe? None se nigiye ko ari umugabo wanjye wamujyanye akamushyira mu kabari arimo arahakorera. Ubundi muyobo ko numva wowe ushaka kuganga umuturage kandi akuzana ikibazo ngo ugikemure. Okay, reka dukemure ikibazo. Okay. Ni ukuvuga ngo umugabo arataha akakudihagura. Yego. Kara kagabo ko nabonye katakurusha imbaraga kuki nawe utihagarara ngo murwane bigire inzira. Akose mwajye munyorohereza koko. Umuyobozi njye mu maraporo njye mu bibazo byanyu uzi ko ari mwe mutuma nabyibuha. Maze kurwara umutima igifu cyarazamutse sinzi umuyobozi ejo wanya raporo ibibazo biragenda abantu nibumva barababwira ngo bakore umuganda ntibashaka basiga amarangi ntibumva ibi byose umudugudu wanjye n'uwa nyuma batangira bagira hejuru yanyu mwanjije. Ndashaka gukemura ikibazo ro madamu, ngiye urumva nta kibazo ngo haye iminsi 2. Wowe n'umugabo wawe mugende mwiyunge nzajya magira nsange museka. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, uriya mwana nkeneye ko asubira mu rugo. Uwamuteye inda mugende mwumvikane, sinshaka itiku. Mwumvikane, ceceka sha. Zungu, umenye ko uyu muyobozi avuga nta muturage umuvugiramo. Umva Kazungu. We Besire. Ndabona nta n'ikintu bamfasha kandi. Oya ngwino ngufashe ngwino. Ndabaza abaturage binaha mugira umunwa. Ubu mu kanya wahamagara ku buyobozi bukuru ngo nabyanze. Genda wiyunge n'umugabo wawe niko biba bimeze. Hari igihe arakara akadiha umugore, ibyo ni normal. Nanjye wanjye ndamukubita. Sawa? Ariko tukiyunga ubona se ari ibibazo. None numara kwiyunga n'umugabo ugenda mushaka uriya mwana mwiyunga n'umuramukire, numvishe ngo n'umukire amuteye inda abaha amafaranga umwana agenda atwita byare ubuzima bukomeze. Niba ushaka ikindi gitekerezo ukigiremo inama. Ubyanga gufunga n'umugabo wawe. Ubundi ubwo se bwo gukemura ikibazo. Vuze ngo iki? Nyine tugende tugikemure. Mwiyunge nibyo byiza mujye mubana mu mahoro ibintu ni sawa. Hanyuma ubwo nzakurikirana icyo kibazo. Mujye kandi mumenye ukuntu mukemura ibibazo byanyu. Ubuse nibwo gikemura. Busaza nyangaya. Abayobozi nirirwe nicaye nta n'icuma mpaye nta kivu ibibazo. Wowe urampemba wowe. Urampembara? Sinzi kabo. Ahubwo ari akagabo kandi mu 7. Reka ngahamagare. Allo? Ako sha Christophe. Ni gute bakundegera ngo wavunnye umugore wawe nkagukingira ikibaba ntibagufunge warangiza ugakomeza kunkawusha mureke bagufunge. Ngutangira raporo bagufunge. Twari twavuganye. Yohereze kuri momo rero. Yohereze vuba. Sawa, uraza kumbwira. Sawa sawa sawa. Sawa. Muyobozi. Imbere wa kigabo cyakwa. Ikireyo. Ese nakoze icyo. Akomera mugenzi wanjye. Ubundi nkunda ko amahoro. Abakire mugomba kutwubaha. Mumeze mute. Ajya biragenda. Urabona tuje twihuta ariko bakundaye noneho ngo bamenye ngo Daihatsu y'ibirayi. Niko twagiye kwishimangiza. Niyo mpamvu naguhamagaye muri twagiye kwishimangiza. Nibyo urabivuze nibuka ikintu. Niko komera. Ariko si ngewe urangiza iki? Kuba ntasambaza turimo kuroba nicyo kibazo. Wa kigabo wowe ntushobotse barakundegeye. Gute se ubu uzi ko turi bugufunga wowe? Jewe turagufunga wowe. Ese ntabwo mwari mwavuganye. Ntabwo mwari mwavuganye. Twavuganye ku kibazo cye wowe ntabwo nkuzi. Oya byose birimo. Byose birimo? Sinakubwira ngo byose birimo. Cyari kituzanye. Mubwire. Urabona ya amafaranga 300. Urumva? Na wa mwana amaze iminsi yaranancitse sinzi yazi. 300 turayaguha. Umva naje kubitekerezaho nisubiraho. 300 ni make. Ariko umwana si wawe ubundi wamubwiye nawe. Umva wa kigabo. Nyuma yo gukubita umugore yangezeho. Ndabyumva. Inzego z'abagore ngo zabigezemo. Urumva izina ry'Imana byakuripotinze. Inzego z'abagore zabigezemo. Oya numva uretse se uri kwihuta. N'abayobozi babimenye. Je bambwiye ko ntanga raporo kuri iki kibazo. Kandi cyitonderwa. Nindamuka ngiye gutangira raporo y'ukuri baragufunga bakumanure. Usibye no kufunga abantu. Ugenze gake ariko. Ugenze gake. Ningutangira raporo y'ukuri barakumanura. Yabare. Mudugu umva umwana w'uyu mugabo se wamuteye inda sibizwi twa twavuganye ko 400 none ngwazanya ngahe ntago nyafata gute dosiye yakumanuza ikagufunga burundu ujye wayimo turuwasa gusa nyine na se w'umwana niwe wari wamuzanye mwarumvikanye twarumvikanye nta kibazo byarabirangije tongera 50 okay wowe urashyira ndangahe nayo ngaye 300 nongereho 100 bibe 450 okay dore ukuntu bigiye kugenda ariko niza ahubwo nanjye nibaramuka bakureze uzagenda ucurumire uvuge ukuntu ndi umwe iyo dosiye ntagize nanjye nzayigarama tubirangize nk'abantu b'abavandimwe kandi noneho icyitonderwa njyewe umuyobozi mumenye yuko nta muntu ahuriye namwe kirumvikanye uyu mugabo afite muco neza inkoko oya mubwire oya batagira ngo njye ndya ruswa ntabwo njyana namwe njye ntabwo njya ruswa usibye n'inkoko hari ifi n'ifiriti imeze neza okay munyure mubasange na mitsingi itsindagira amasezerano munyure mubasange ni ukuri icyitonderwa.